Nje umuntu mukubitanye muri kwasteri. Sibyo? Kombega umukobwa mwiza. Yabarerazi no kwiyorobeka nakajwi gato yafite ndanga gacuro za Kinyarwanda ite niboneye umugore. Wiboneye umugore se ngo kuko yiyoroheje. Wiboneye umugore ngo kuko yambara ibigeze kubirenge buri munsi wumvora. Ubone yambaye ibigeze kubirenge. Wiboneye umugore kubera ko ahora amara ibyumba by'amasengesho ngo wiboneye umugore ariko ntuzi ikimwihishemo. Yes, twongeye kubaramutsa mwese mukomeje kubana na Kwizera Yesu TV. Tukomeje kubashimira cyane uburyo mutwereka yuko muri kwishimira muri kunezezwa n'ibiganiro bitandukanye tugenda tubagezaho munsi ku munsi. Nanone n'ubundi turabivuga kenshi iyo tubonanye na Mama Shalene yaduhaye amahirwe, tuba tuzi neza ko ari byo turi buze kunguka. Ushize twaganiriye n'urubyiruko uyu munsi tugiye kwibanda noneho ku muryango, tugiye kwinjira ku muryango tuganire. Hari abantu benshi baba baragiye bahura n'ibintu bitandukanye cyane, ariko imbere y'uko turi buze kubyinjiramo turabona tukuramutse. Meze neza? Yego, ndabona urakomeye. Umunsi ku munsi urushaho kugubwa neza no gukomera, uva mu bwiza winjira mu bundi. Yes, hanyuma abana bameze gute? Abana bameze neza cyane, barakomeye. Filime se bari kwifunda? Buri gihe uko tuganira ndahuza kuri filime. Ariko ikibazo ariko yakunda cyane baba bari kumbwira ngo ko ari dutoya wazazanye utundi. Ko ari dutoya turaburya niho haba harimo izindiro kugira ngo bitere amatsiko ngo rero. Hanyuma uyu munsi turaza kureba ingaruka z'ibikomere ku muryango cyangwa se navuga ngo ingaruka z'amakimbirane abera mu miryango ndetse n'ibikomere cyane cyane biteza yaba umubyeyi, mama wo mu rugo, iyo biteza umugabo, biteza n'abana muri rusange. Hanyuma tukaza no gufatira hamwe umwanzuro n'inama, hanyuma wowe uraza kudusangiza gatoya uburyo wagiye ubyitwaramo n'uburyo wagiye ubikomeramo. Reka tubanze turebe ubundi kenshi na kenshi turetse ku muryango wa Mashalene y'umuryango nyarwanda. Ubona kenshi amakimbirane mu muryango ashingira kuki, aterwa n'iki? Rero amakimbirane yo mu muryango ni ibintu byinshi, ni ibintu byinshi bura nta muntu avuga ngo akomoka ku kintu kimwe. Ariko mvuze ikintu kimwe, navuga ko yakomoka kutakizwa neza, kuko burya umuntu ukijijwe neza hari ibintu abasha kwihanganira. Kandi nanone ushobora gusobanura nkavuga ngo aterwa n'igihe tugezemo, bya bihe by'imperuka Yesu yavuze. Yego, ubundi agenda aterwa n'ibintu byinshi bitandukanye. Hari n'igihe umuntu ashaka asanzwe ari afite amakimbirane muri we, yarakimbiranaga ari umusore agakimbirana ari umukobwa, yaba n'umugabo akagira amakimbirane, yaba n'umugore akagira agakomeza mu makimbirane. Ibintu biterwa n'amakimbirane ni byinshi, ngaho imitungo, ngaho gukunda abagore, ngaho gukunda abagabo, ngaho gushaka batabiteguye, ngaho gushaka ibyo bari bizeye batabibonye. Nta muntu wavuga ngo biterwa n'ikintu runaka kimwe, amakimbirane aterwa n'ibintu byinshi. Ariko noneho by'umwihariko igihe cy'imperuka hazabaho ibihe biruhye. Hanyuma rimwe na rimwe abantu benshi baravuga bati ahanini usanga wenda ikibitera ari uburyo abantu bahura, guhura k'umuntu n'undi ugasanga wenda ntabwo habayeho cyane cyane gutegura wa mubano no gutekereza kuri uwo mushinga ku buryo bwagutse. Bamwe bakanavuga ati usanga rimwe na rimwe n'ubukwe bwubakira cyane ku munsi wa gatandatu w'ubukwe, ugashyirwamo imbaraga, ugashorwamo amafaranga, ugashora, ariko abantu ntibatekereze nyuma y'imyaka abantu bazaba. Uyu munsi rero hasigaye hariho n'ababingwa benshi. Uzi ko hari n'umuntu ubara umukobwa akamubara, akabara akazi akora, akabara mu muryango w'iwabo, akabara y'umukobwa azajya yinjiza, ntamushakire ko amukunda cyangwa ashaka ko bubakane, akamushakira ibyo atunze n'ayo yize n'akazi afite. Kandi turabizi ko ibintu bijya bishira bikarangira nk'uko byaje,
kuburyo wa mukobwa ashobora kuba umugore bagakora ubukwe rwose yibwira ngo abonye umugabo ariko nyamara hagataho ngaho ka kazi yakavaho ya mafaranga umusore yakurikiye ntiyatayabona bagatangira kurebana yumva tukigirira rero n'abakobwa babashaka kubana n'abasore bagira ngo biyandikishaho imitungo nyayumva akagenda bugatura urusindi ukunda ndanarwaga urumva kanabiganiriza abagenzi be avuga ati ariko ni umukire reka ngende nzagire gute nzagende tuvange umutungo ivangamutungo yabajyanye mukeya umusore afite byinshi akavuga ati n'ikintesha umutwe tuzagabana mbe mukuyeho igishoro urumva imibare iriho muri iyi minsi muri make nkuko wari ubivuze nacyo cyabitera nimba hari ibintu abantu bakwiye kwicara bakaganira ho bakabitegura nk'uko umuntu ategura umushinga wo gucuruza agategura uwo korora akavuga ati n'impomba nzabigenza gutyo sinzareka gucuruza nzakomeza ncuruze njye kurangura gushaka abantu bakwiye kumva kubyitondera bakabigenzura kurusha ibintu byose hari ibintu rero byo kukubuka bisigaye biriho nk'uko umuntu mukubitaniye muri kwasiteri sibyo mbega umukobwa mwiza yaba rero azi no kwiyorobeka n'akajwi gato yafite indangagaciro za kinyarwanda uti niboneye umugore wiboneye umugore se ngo kuko yiyoroheje wiboneye umugore ngo kuko yambara ibigeze ku birenge buri munsi uhora ubone yambaye ibigeze ku birenge wiboneye umugore kubera ko ahora amara ibyumba by'amasengesho ngo wiboneye umugore ariko ntuzi ikimwihishemo njye mbona n'abantu mbere y'uko bashakana bagomba kwiganaho kwiganaho ukamwigaho ukamwigaho muri make ugakora aho ushoboye aho udashoboye Imana ikazakurebera bishyiraho maneko oya buryo umuntu udashyizeho na maneko ushobora kumwinekera buryo umugabo uzaba umugabo mubona ari umusore kandi umukobwa uzaba umugore mubona ari umukobwa ntushobora kubona umukobwa ngo azaba umugore ari uko yagezeyo ubibona mu bukomi wowe uzajya gusura umukobwa wicare muri salo usange intebe z'iwabo zuzuye ivumbi ntaranakoropa sangahe uzavuga ngo iwawe niho azakoropa umukobwa azaguteje mu mutwe akwaka amafaranga ya buri saha ya buri munota ati nabonyaga akingurira hari akadutse ngurira nabonyaga kweto ngurira hari kwafiye yaje ngurira hari sitire ngurira uwo mukobwa wumva atari kirabiranye ubwo se umukobwa utangiye kuyakumaramo utarabona n'ay'inkwano n'abo umugore se urumva bizagenda bite ese ubundi wowe uzabana n'umusore ari umusore ugire n'ibibazo mu buzima busanzwe kuko yitwe ngo ni inshuti yawe ntiyibwirize nibura ngo akugaragarize urukundo akube hafi wibuke yuko azakuba hafi yarabaye umugabo muri make burya ni uko abantu bahubuka bafite n'amaso yo kureba bakaba batareba burya hari umuntu umubano ugahita umenya ko azaba umugabo cyangwa atazaba iki atazaba umugabo hari ikintu wenda benshi mu bayikurikirana babona yuko rimwe na rimwe umugore n'umugabo cyangwa se umusore n'umuhungu bagiye umusore n'umukobwa bagiye kubana kenshi birebaho bakiribaho ku giti cyabo ariko ntibatekereze yuko no muri byama bafite bagiye gukora tuzasezerana tuvanga umutungo nyuma dutandukane ariko akabiye ari kwirebaho ariko nyuma akazavamo umwana cyangwa akazavamo n'abana ubona ingaruka noneho zitera uko kubana kw'abantu ari bikunze bigira ingaruka ki kubana muri rusange zirakomeye burya abana ni uko bataragera igihe cyo gufata mikoro ngo bavuge bafite ibikomere birengeje nimba hari ikintu kibabaza abana ni ukubona mama na papa batabanye neza noneho bagira no gutandukana hari abantu batandukana cyangwa babana ntibabashe kubyakira no kubyumva ku buryo umugore ashobora no gutura umujinya abana ya buri kintu akorera se akaba agikoreye umwana we ari nabyo biba kenshi yego akamureba ati dore kiranasa na se dore n'uwa nyina kandi ni ukuri kugira ngo uhore umwana umugabo wawe ni ikibazo gikomeye kuko umwana aba yaraje yarabasanze mu bibazo byawe bitera intimba abana bibatera kutagira umunezero wisanzuye bibatera kuzakora ibyo babonye iwabo bakora
yakura ari umwana akabona papa we atoteza mama we akumva ko ari uko bashaka yabona papa we afata nabi mama we akagira ngo nuko zubakwa nawe akazaba ari ko akora umukobwa yabona mama we agasuzugura suzugura papa we akagira ngo niko zubakwa zubakishwa agasuzuguro bikaviramo n'abana nabo no kutazagira umuryango mwiza kuko nabo bakomotse mu muryango mubi kandi abana bibakuriramo kuba babibyihebe umwana utarabonanye papa na mupapa na mama urukundo bishobora gutuma bikihebe akaba yarakuze atabona kaya hagati ya papa na mama bigatuma nawo umutima wusharirirwa akabaho umwana w'ikigenge kandi usibye imbaraga z'amasengesho zigenda zigaduhindurira abana umwana wabonye induru papa we na mama we akabona mbuti yaje waho umwana kaya gute se kandi nawe ntazo uri kubona agatungwa n'induru za se na nyina agatungwa n'ibitutsi bya se na nyina agatungwa no gucirana mu maso kwabo no gucana inyuma kuko bashwambagurana abana bari kumva muri make umwana akomba ibintu byinshi kugira ngo umwana azabe muzima nuko umugaburira amasengesho ataraye hafa kandi ntiwagaburira umwana amasengesho kandi nawe ntayakureme ubundi se waba usenga nyine ibyo ngibyo bikaza bigira ingaruka ku bana ugasanga abana banatorotse wabo hari abana batorotse wabo bajya kuba mu miryango bajya kuba mayibobo bajya kubaho nabi bitewe n'ibibazo byabase hanyuma ubushize mu kiganiro twagiranye wagiye kenshi ugarukaho yuko Imana yagucishije mu bibazo kugira ngo uhinduke mwarimu reka noneho dushingire ku rugero rwo noneho ibyo wiboneye n'amaso cyangwa se mu buzima we wabayemo wowe ku bwawe nk'ikintu wavuze kitanejeje kuba nawe wari kuberwa ubwiwe sheri shushu hani n'utundi tugambo twiza wabyitwaragamo gute wari ubikeneye ntubibonye ese wowe abana ntabwo wabaga victime nimba batarabaga victime niyi ntwara yagufashije okay udusangije ubuzima bwawe ngewe mu bibazo byabaye mu rugo urumva habaho guhangana k'umugore n'umugabo bombi ariko ngewe ikintu cya mbere cyamfashije icyatumye n'abana banjye bavuga neza nuko ntigeze nkora iryo kosa yego nimba harabagaho ikosa umugabo yakoze muri ubu buryo ngewe nirinda akakongera aho irinje muri make y'imbere y'abana banjye no mu rugo no mu bandi bantu hahumiriza yego na kubitwa nk'izo nkoni sinditenereka abana banjye ko nahemukiwe nkikaruma ikintu bita kwikaruma cyane ko nabaga mfite Imana ibifashamo ugashiriramo nkikaruma nkihangana kandi Imana yari yarampaye izo mbaraga ikindi cya kabiri gituma abana banjye badashobora kugira ikibazo nagiye ngira ibihe byo kubasengera kandi ngira ibyo byo kubagaragariza urukundo yego nkashaka ko ibihe byanjye ndimo bibi ajya kubyitura abana banjye nkashaka kwereka abana banjye ko ubuzima bubi bwanjye ntibubare ibibazo nagiranye na papa wabo ntibibare nkagerageza kuba nanabereka yuko nta kibazo mbese ari ukuntu umuntu ujijisha waba uri kuri ugahita werekana ko uri guseka kugira ngo n'abana badatware ko papa wabo ari mubi nubwo buryo abana batajya babura kubimenya ariko nibura nkabereka umutima mwiza nka mama wabo kuba rero ingaruka wenda arumbwiye ngo kuba bitarangize nk'ingaruka nuko nari ndi mu byunzi ko biri kose narariraga ariko nzi ko nzahora nari ndi mu ntambara nzi ko nzazivamo njya mbwira abantu ngo bajye bivugutira umuti kandi nibarwara bawumwe yego hari ukuntu ubundi hari indirimbo ivuga ngo umuti w'ibigeragezo warabonetse ngo ni ukubisuzugura ukabigenda hejuru ukajya ubibwira yuko Yesu yatsinze niwo muti w'ibigeragezo kuba rero wenda ngo narabuze kera kandi nari njye nkeneye buryo udafite arya nk'umurwayi kandi umuntu akumbura ibyo yariye uko biri kose izo kaya nimba zari zinakenewe nta nubwo nari nzi ko zibaho kuko ntazo nari narabonye uri kumva ntabwo byigeze bigiraho ingaruka ngo kuko batagise sheri ngo babebeze rwose nimba naragiye no gushaka ntabwo nagiye gushaka nzi ko bazabebeza
Kuno wundi narumurakare naribabariye narashariwe n'ubuzima bw'ibyo nabagamo naho nanyuze. Nukuri ntago numvaga yuko umutuzo umunezero ntagiye kwa data ntago nari muteze kumugabo. Ntabwo ugize ugira inzozi wenda mbese mbicamo gatoya. Ntugize ugira inzozi wenda yo kumva ko ahari ku buzima wabayemo buto bwawe cyangwa se uko wari warabayeho mbere. Wenda byazakemurwa n'umugabo akaba ari wakubera ibyishimo akaba ari wakubera umunezero. Ndakurahiye ntabwo byigeze bintungura kubera yuko njya gushaka ntabwo nicaye ngo mvuge ngo ngiye gushaka umugabo mire gutya nzabyara. Wenda kubivuga njyewe njya gushaka nabaye nk'uturutse. Ubuzima bw'ubukumi nabagamo ndwana intambara z'abagabo n'abasore ndi uruhinja ndi umwana muto w'imyaka 13, 14, 15 mbona abagabo bacaha n'uburyo bakoga. Umukobwa uzabona ageze mu gihe cyo gukora ubukwe ntimukabarengane. Wari warakoze uvumbutse nta nubwo ari ukuvumbuka wenda. Ni igitinyiro ni igikundiro ko cy'abazima. Ni igikundiro cy'abazima ari by'umuntu agira igikundiro cy'abazima nawe akishima ngo yakunzwe. Ariko kubona abantu bose baba bagukunda banagushaka batakwifuriza amahoro biba biturutse ku bazima. Uri kumva? Burya umukobwa uzagera mu rwego rwo guhesha ishema ababyeyi be agakora ubukwe atariyandaritse ni ibintu bikomeye. Ni nayo mpamvu nabwira n'ababyeyi ni ukuri n'umubyeyi nabona umwana yarakoze amakosa agatwita azamufasha uruhinja amuha ibintu byose bikomeye. Nimba hari abantu bagira ibibazo ni abakobwa. Sinzi uwaririmbye ngo baragowe bashyitsi bacu baragowe. Abakobwa baba bameze nk'ibiryo bihiye ifiriti n'agasosi k'inyama cyangwa agafi n'agasalade mbese kumwe ameze abakire abateguye. Niko abantu babona ko abakobwa bameze. Umubonye wese abamushaka ngaho ni umusaza aramushaka kaba ni umukecuru ni umusore aramushaka kandi umugabo ufite abagore aramushaka. Baragowe Imana yo mu ijuru ijye ibafasha baba bari ku rugamba. Nanjye rero njya gushaka ntabwo nagiye gushaka ngo kubera ko numvaga akeneye abagabo. Oya nagiye gushaka ameze nk'uri guhunga ubuzima. Ndi kuvuga inda aba bagabo baba bari kunyirukanaho kwinyirukaho banjujo ijijoro ntamanywa kandi bafite abagore. Ubu buzima nimba ugumamo bwo kwibana bizatuma mpinduka indaya cyangwa mbikirara mbyariri iwacu. Fata umwanzuro wo kuvuga inda mbese mbonye umuntu umbwira ati tubanye muri njyewe numva nagenda kandi nkagenda ntotse. Ndavuga ngo kugira ngo nzaruhe ndi umukobwa nzaruhe ndi umugore si njye wa mbere waba urushye. Muri makeya bazavuga yuko nari umugabo nabaye umugore urugo ruranganye ruzamo ibibazo kuko nabonaga n'abandi byananiye. Ariko nimba indaya nkajya mbyarira muri geto izaba ari umwanda. Ntabwo nagiye gushaka rero mvuga ngo ngiye gushaka za sheri kuko nabonaga n'abagore benshi ntazo bagira. Nagiye gushaka mvuga ngo n'umugabo nandushya nzagenda nandeba nabi imite nishakira nigira muri geto n'ubundi niho nabaga. Umuntu udukurikiye utaragize amahirwe yo kumva ubuhamya bwawe mbere hari byari wari ufite imyaka ingagi ufata icyemezo cyo kumva ko nta yandi mahitamo ufite? Nari mfite imyaka 17. 17 kuko mfite imyaka 14 na 15 niho nikodesherezaga inzu yo kubamo. Njyewe mfite ababyeyi ntabwo mbifuje mfite n'abavandimwe nikodesherezaga inzu yo kubamo. Hanyuma kubera ubwo buzima rero nabonaga bwo kwikodesheza no kumera gute cyari cyateye kwikodesheza. Ni ibintu birebire by'ubuhamya gatoya cyane kugira ngo umuntu udukurikiye atarabashije kugera ayo mahirwe wenda samari umbwire uti wenda ukunguko kugira ngo ajyane natwe muri iki kiganiro. Abantu benshi barabizi hari igihe ubyarwa n'umubyeyi akagutesha umutwe kwiga bigahagarara ubuzima bugahagarara ukabaho mu buzima bwo guhangayika. Ni nk'ibi byose twavugaga abana bagenda batarongera ugasanga umwana arafite ubwenge mu ishuri ko abuhujijwe n'ababyeyi babi bamutoteza. Ugasanga umwana afite kwitonda afite uburere ni umwana warerwa agakura ariko agahangayikishwa n'umubyeyi. Ubwo rero ni umubyeyi wanjye papa wanjye wafashe n'abarampangayikisha bituma
ntago wende mbashaka kubivuga mu buryo burambuye birumvikana bituma afata umwanzuro wo gutoroka yego kumwe na mama naratorotse njye kuba njye kuba umuyaya nkora akazi ko mu rugo mu kazi ko mu rugo mpavuye njye kwiga amafaranga nakoreraga akazi ko mu rugo kajya nyagura mihene nkagura ihene nkagura ihene maze kuguriza amafaranga mu ihene bitamfata inzira njya kwiga kudoda mva kwiga kudoda ngaruka Kigali abo bagabo banteshaga umutwe rero ari abo twahuye muri mujyi wa Kigali mu materiye nabagamo yego aho ngiye nakora bagashaka kunyishyura ari uko mbaje no kubahereza ubwo rero naho nakuye kugira gute yego kujya kwikodeshereza utangira kwikodeshereza watangiye kujya mu materiye waramenye kudoda urumva waratangiye kuko urumva nta muntu nari mfite unyitayeho umenya ngo umeze gute ubayeho gute mu bavandimwe muri famiye muri make nari meze nkaho ndi njyenyine ndakomeza mbaho njyenyine ni ya myaka byibuze wari ugeze igihe wabona n'umusore muri mu kigero runaka mugakundana mukagira ntibyigeze bikubaho ntabwo byigeze bimbaho nari umuntu w'umurakare wibabariye iteka iyo nabonaga umuntu w'umusore namubonaga ari ikibombe cyangwa nkamubona ari igisasu kizanturikana n'inkegera nuko nabifataga kandi n'ubundi ni nako biba bimeze nubwo abantu bose atari bamwe ariko ndabakobwa njyewe njya mbabwira nti nubona umusore ujye umubonamo igisasu cyaguturikana burya igisasu iyo utagikozeho kibere mu butaka ntikijya giturika nta ugiturikishije ariko iyo ugikandagiye cyangwa ukagikorogoshoje kiragukomeretsa ni nabyo njya mbwira abasore ngo nubona umukobwa ujye ubona nawe ari igisasu igisasu rero utakegera nk'ikiguturikana iteka numvaga ko abasore n'abagabo bashobora kukwicira ubuzima ugapfa burundu ntago nigeze mbigira cyane ko kubera ko umutima wanjye wari ubabaye wibaze umwana w'imyaka 14 na 15 itandatu kuzamuka ufata ukamenya ngo urishyura amafaranga y'inzu ukimenyera ubuzima urumva ko nta miteto nari mfite ni narateteye hehe sinari nkeneye abanetesha ngo bubasheri nari narababonye hehe ntabwo byari bindimo wenda ntabwo twahita tuza yaje gute kwa abana n'ibindi bindi urumva urwo rukundo utahawe utabonye rwaviyeho kugira ngo uruhe abana yes ni ikintu gikomeye kiranashimishije imana niho ibera imana gukizwa imana niho ibera imana kuba umuntu nka mama Charlene washaririwe utarabonye keya mu babyeyi ngo mparererwe mbi nk'umwimpamugirukirwe mfatwe neza nk'umukobwa w'inkumi wagiye kwihigira no kwimenya nkageza mu rwego rwo kwikodeshereza inzu ndi uruhinja urukundo nakunze abana banjye cyangwa kubaho neza mu rugo rwanjye byaturutse he njya kubana n'umugabo ni nabwo nahise nkizwa nabatijwe Charlene ari agahinja k'amezi atatu njyewe rero mara gukizwa Imana yampaye keya mu rukundo inyuzuza umwuka wera inyuzuza ijambo ngira n'ibihe byiza n'Imana nkajya mvugana n'Imana nayo ikamvugisha muri make butyo Imana niho ibera Imana nuko ishobora ibintu bidashoboka ntabwo umutima nakuranye cyangwa ubuzima nabayemo kanyemereraga kuba umubyeyi w'inyangamugayo usa na mama Charlene nagombaga kuba kabandi kakana nkaba umuntu w'umurakare wasiritse ufite ubugome n'umutima mubi kandi nimba hari abantu batagira ibibazo mbamo mama Charlene ndu umuntu mba numva nishimye abandi mba nishimiye iterambere ry'abandi mba nishimiye abubatse neza mba nishimiye abantu b'Imana umutima wanjye urabohotse kubera yuko ibyo ntabonye mu bavandimwe ibyo ntabonye mu muryango wanjye mu babyeyi keya ntabonye aho hose no mu nshuti no mu baturanyi no mu itorero Yesu yaraje azindundumuriramo zose zituma ibibyimba byo mu mutima arabimena angira mushyashya angira mutaraga hanyuma izo keya Yesu yangaburiraga nizo nagiye ngaburira abana banjye kuri ubu ngubu ikiganiro cyawe nabo kiba giteye gute abana iyo muganira ese nk'ibi bibazo umva nawe bakubaza ukumva nawe ufite ubushobozi wenda ariko ukumva biragukomereye cyane cyane biri by'amarangamutima yego okay abana banjye rero
kubera ko bagiye bamba hafi bazi ibyo nanyuzemo kandi burya n'abana barareba yego uko bibiri kose barabizi ko mama wabo ntacyo twaye cyane niwe nabonye nakuze mu mutwe cyane cyane we ni umuntu mukuru cyane ufite ubwenge bwinshi cyane kaburashabire ni nyine cyane ko ari we mukuru mujye inama muraganda n'ishuti yawe ariko mama atari ko gukorera Imana ni byiza mama agahita yibuka iminsi ya kera ajya gutoragura umukeka bakire bataye kugira ngo tumurare ko papa wabo yadutaye ariko ubu yareba igitanda ndaraho cyangwa icyararaho itavuga ati ma kurera Imana ni byiza akitegereza kera ibiro nari mfite n'ubu tujya tubiganira nakambara atariko ma muri buku kuntu wanganaga yankunda kubabwira ngo Imana nakoreye kuko abana banjye ari ukuntu twaganiraga ibintu byakomeye nkabahumuriza ariko bamwe bati ni hatari wagize amahirwe yo gufata udufoto byibuze muri icyo gihe narayafashe narayafashe ndanayafotora ariko hari igihe cyageze yanyuramo yanyuzamo mukasi mbese yose hanyuma hari igihe nyine byabaga bikomeye inzara yatwije bari kududa hanze twabuza y'inzu byanze kandi abana bakiri batoya cyane bakiri bato cyane hanyuma rero rimwe mbwira ubitwa Toto twabonye Toto ni umwana wa kane mureke rero mbabwire ibintu ubuze ukuntu tuzaba bakire bazi kubwira abana ngo bazaba bakire kandi babuze n'isukari yo gushyira muri mukaro tuzaba bakire tuzarya neza twambare neza tuzaba mu nzu nziza kuko abaga mu nzu imeze nk'imyobo tuzaba gutya nkabibabwira maze uwo tonte rimwe arambwira ibyo ni injogi y'abakene ibyo ni injogi y'abakene yavuze ngo izo ni inzozi z'abakene kuko umwana bivuga ko umwana ngo ibyo ni injogi y'abakene yego hari igihe twicaye Toto uri bukubwira ngo ni inzozi z'abakene hanyuma ziracyari inzozi z'abakene muri make duca tuganira tuganira nk'abatongera Imana nkababwira nti muri buka cyagihe nkongera nkabwira muri buka cyagihe dushonje muri buka cyagihe badukuriraho urugi cyagihe mu ihene kwa Petero muri buka hahandi kamuhoza badusenyeraho inzu hanyuma Sharina akajya gutoragura umusamba bakire bataye washaje tukawuraraho twiyoroshe dutenge muri buka cyagihe mu cyumba ati kajya mbibutsa mu nkiye ngabibutsa cyane niyo turi kurya iyo turi kurya natakuye we bari busigaye ngenda tegura nkategura nk'umuntu ufite abakitsi zaza nanyu nabara umushitsi nimba ari ibyo muri make abana bagenda bategurira bategura byo kumbwira ngo ni muri weekend byo kumbwira ngo kuri noheli no ngomba kubategurira no mu mibyizi bategura ukagira ngo abiki gihe barabwira ngo urategura ukimanukira abategurira ibyo kurya abategurira imbuto abategurira ushaka fata kayi mu bese akafata hanyuma n'abandi kuko ngo agafata nkibuka ko namukaru ntayo nawaka nkababwira nti ibi ngibi ahantu byaturutse byaturutse mu kubaha Imana mbese mba mba nkwibutsa ariko ibyo nabo bagize gute babonye hanyuma wenda nko kuvuga ngo ibibazo bashobora kugira gute kumbaza nkabiburira yego nkabiburira igisubizo cyane cyane bijyanye n'amarangamutima wenda papa yakagombye akagombye natwe oya ibyo kuvuga ngo papa akibuke umwana sabutugira ngo uburyo umwana ashobora kwibuka umubyeyi bitewe n'icyo yamumariye uburyo byamugiraho n'ingaruka bikamubabaza cyane bigatuma bimugora nk'ubu bambuzi nibyo bakambuzi bakarerwa mu miryango cyangwa bakarerwa na mukazi cyangwa na papa wa n'urugero ntabwo byamworohera kuko njyewe ukuntu nirereye abana banjye n'ukuntu mbafata nta muntu ushobora kumfatira abana neza nk'uko nabo kuko nabavumbitsemo ibintu bidashobora kuzabavamo naho napfa ndabizi neza ko batazibagirwa mama wabo gusa Sharirene duherutse kuganira ambwira amagambo nabwira ndakwinginze mbabarira aya magambo mbwiye nyandike muri ajenda nzaguhemba kandi turi mu bintu byo kwiganirira sinzi ibintu ikiganiro bari bumvise hanyuma Sharia narambwira atari ku mama hato washaka umugabo urumva naho washaka oya ntabwo ariho atubu mama
bashaka umugabo ni kubera icyo bimbabaye ubimbajije ati cyo ko numushatse ati nabaza nkamukoresha etabi niko bayita Bitana gukundiye inti cyakabiri ati ko mama bavuga ko yananiranye akananira papa wowe hago witeguye ko ashobora kukunanira mana yumwejo ati cyagatatu ati namubwira ati none se ati ko mama ati ko papa yakoreye ibintu bibi mama tumure tureba tukaba twara abana tutari dufite icyo twakora ubu tukaba twara koze turi abasore turi n'inkumi witeguye ko nugira icyo ukora kuri mama tuzavunira mu mavi reka uko nyine urumva twari turi guseka ariko ukore gushirira aho biganye yego yego tuzavunira mu mavi maze Eva narageje ati twarageza tukibanukira kandi bavuka mbese witeguye ko nudukorera kuri mama tuzahaguruka tugahagararwa n'icyo yaravuze urakiteguye icyo kibaye ikindi arangije ngo ati none se uramutse ubanye na mama ubwo nyine ninoze mu kiganiro yagiraga nabo yego nibaza ari gutegura uramutse ubanye na mama papa akabatera akabatesha umutwe wahita wikurira makawe karenge ukiruka cyangwa wahagarara ukarwana nk'umuntu w'umugabo Give me a good book. Ah, as you can, quite. I think I was a child at that. Go no, Nessay. I recall never to look at it to get to Fataneza one about to beat Quarebones at the chain. It's a gatana. Papa, watch any old guy. I didn't mean Cassan is an atomer. Or what got shoes on your knock? Nkaye buze ati papa cyo ntacyo murusha. Yabishye. Papa cyo ni mwiza asa neza ntakibazo. Hanyuma wowe agashya uzanye papa cyo uramurusha iki? Yego. Yarabivuze gutyo turi kuganira mutafata agenda. Byandikamo. Bya bibazo bihita byandika. Ndabyandika. Ndamwe ni Sharire. Nuri umuhanga ndamutse nanayobye we wanyubura. Ndamutse nkoze n'amakosa wangira inama nubwo nkurusha imyaka ndamubwira ntikora hano mwana wanjye Minerva rero gutagira ntabwo ari iy'ubusa ndakwemeye kandi koko ibyo bibazo urumva ko nibyo nawe wumvise nta kindi wakongeramo oya narambwiye nisharire ibi bintu uvuze ko kubundi yabazanya akahe gata uwo mugabo wundi ko nibyo njye mbabwira iminsi najya gushaka abandi bagabo umugabo wanjye arahari azabazanya kandi hegashya hanyuma uko biri kose buri gihe uko tuganira iki nicyo cyanze nzongera ngishyiremo kugira ngo udukurikiye hari undi udukurikiye buri kuca muri ibindi bitangwa no guca mu bikomeye kurisha ibindi ni ibihe banga mu by'ukuri by'ukuri atubwira ibyo gusenga ni byo ni byo gukora inahatse byose ariko nk'umuntu ikindi kintu mva cyagushoje guca muri ibyo bintu kandi ubu ukaba ukibikomeye kandi ukomeye yego nshashoboje kubikomeramo nkaba nkomeye ndakomeye byo ndakomera kandi ukuntu mba mbyumva hamwe n'imbaraga z'imana numva umurongo ndimo nzarinda mpfa bashyingure ntiwurimo yego ikintu cyabishoboje ni ukunyurwa n'ukundi kugira gute kunyurwa no kwicara ngo mbe umugore ngo nta mugabo mfite ngo usange nahangayutse mbese ngo usange ngo umugabo nintamubona ndapfa mbese ntafite umugabo no
kwanza narabyakiriye numva ko ndi mama Charlene ndi umugore nibananye nuko byagenze numva birambereye numva birankwiriye numva byaziye gihe nkabyambariraho nkaberwa nkabivugiraho ijambo nkumva ndarivuze muri make kuburyo nta muntu ushaka kumpagarara imbere ngo aci intege ngo ndi umugore wibana numva ko ndi mama Charlene wibana cyambere nariyakiriye umuntu yaza kumpanga kanira ubwo ngo nta mugabo agira toka nta mugabo ngira ariko se wundi kugira umugabo nitageko abakozi b'Imana bagiye bapfa bose bari bafite abagore ese umuntu kugira ngo yemerwe akore ibitendo nuko aba afite umugabo cyangwa afite umugore icya mbere cyashoboje ni ukwiyakira ikindi cya kabiri cyashoboje kubibamo ni ukunyurwa ibyo kunyurwa kunyurwa ni ikintu gikomeye kunyurwa umva ndanyuzwe nyuzwe n'ubuzima nari ndimo ubuzima bwo gusonza nasonza kumva ngomba gusonza icya mbere nta kazi nabonye ngo nange kugakora muri make yanzara yaje nta ruhare nayigizemo nkumva ngomba nyine gusonza iyo umuntu ahuye n'ikibazo ntiyumve ko akwiye guhura nacyo icyo zuhura nacyo kumva ugomba kukikuramo birumvikana ariko ubundi njyewe mfite icyigisho kivuga ngo guma kukiziri kuyakuziritsa niza kuzitura yego nimba Imana yaranzirikiye mu nzara nishaka uno gushaka ibiryo kumbaraga nimba ishaka kumbaraga ni hahandi nyine bashuga dadi bazayama kugira ngo nkunde nge hanyuma wa murongo nkuvemo ndabyemera kwanze nemera kutambara neza nemera gukuburirwa ndabyemera mbese nigirira iki nigirira icyizere mu buryo bwose ikindi cya gatatu nari mfite kwizera kwizera ntugubayeho gutya ariko bizaje n'abadata reka nkubwire nimba hari umuntu wagiraga ugira icyizere kwizera ngo byose bishobokera uwizera nge nabyiye ngira ibyiringiro ngira kwizera yenda kugira uko nafite kwizera uyu mujyi wa Kigali ntabwo nari kuba nkurimo nari kuba n'abana batanu bavuge ni inama abantu bari kungira yo gushaka undi mugabo bangiraga ibyo nishaka undi mugabo ngo uwa mbere ntabwo mwasezeranye muri leta no mu itorero nta rubanza rukuri iyo ntagira kwizera nyine ubumva afite izindi mpanga z'abana zivanze mu bokiti ba ndi umugore w'abana w'abagabo babiri kandi n'ijambo ubundi ijambo ntabwo mba ndifite kuko hari ibyo nigisha ntari gutinyuka kwigisha kuko nta muntu ushobora kwigisha icyaha kandi agikora nagize kwizera havuga inti nubwo shonje nzarya tu nubwo ndi kuva muri utu tuzu tw'amanegeka mu ihene hari igihe nzaba hagutse abana banjye nubwo bababaye ntabasha kubahaza ngo mbambike bamere ariko hari igihe bazambara nigirira icyizere cy'uko amateka ndimo nzagera gute nzayavamo cyane ko icyo cyizere nta handi nagikuraga ku mana yanziritse aho numvaga izahanzitura se nimba umuntu azirika ihene ye mu bwatsi bwashira akajya kuyimura akayishyira ahandi buhari ntabwo Imana ariyo yazirikira abantu mu mubabaro ngo ireke kubaziturira mu munezero yego kwigirira iki icyizere ikindi nakoreshaga ni ukwirinda icyaha gito ndetse n'ikinini hirinda ikintu cyatuma Imana ibabara hanyuma ikazankuraho ukuboko kwayo kubi ikankuraho n'ijisho ryayo ribi niyo mpamvu nabonaga n'inzira z'ubutabazi sinemere kuzinyuramo kugira ngo Imana yanjye itagira gute itababara ikazanga kundwanirira nibyo byashoboje yego byanze bikunze dukurikiranye hari icyo aba yumvise hari icyo abakuyemo tugana ku musozo ndagira ngo uganirize abantu batatu hari umubyeyi umuntu w'umumama uciye muri ibi ngibi uno munsi ntabwo byakunze ko nakomezanya n'umuryango ari kurera abana wenyine ariko we ibana arashiduka akabashihura rwose akumva batuye umujinya w'umugabo none uganirize n'abana abana nabo umwana uzabona ikintu kiganiro n'umwe bituma wamuha iyo mu nzu urambwira ngo umubyeyi utaragize amahirwe yo gukomezanya n'umugabo bikamunanira yego urani niko se rikomeye kugirira icyizere umugabo ukumva yuko ibintu byose ari ubundi kuki umugore we ataba umugabo kuki umugabo watambura ngo ahangaye ku bundi ko ari nayo yawe
harya ngo bibiliya yaravuze ngo kwifuza ko umugore kuzaherera ku mugabo nibyo bibiliya yarabivuze yego ariko rero no kuba kwifuza kwawe kwaherera kuri wowe mu gihada hari bwo nyine ukwifuza kwawe kujye guherera kuri wowe cyangwa guherere ku mana yawe abantu bakora ikosa ryo gufata ubuzima bwawe bwose umuntu agafata ubuzima bwe bwose akabutereka mu mugabo ariko se nanapfada nanapfa zabujya nanafungwa zabujya nagutazabujya nimba umuntu adafite umugabo nahita bumugabo kwanza ahita yumva tubu ninge ubaye umugabo mbaye n'umugore nashakaga kubwira abantu ngo ibindi imana yakoresha umugabo yabikoresha n'umugore kandi umugisha imana ibitarahaye nimba koko ukuboko k'umugabo kudahari kugira ngo gukore uko kuko imana kugeze gutekora hari kandi imana yarengeye mama Charlene kuko nayigiriye icyizere nawe nayigirira icyizere nawe izamurengera muri make yikumva yuko ubuzima bwahagaze kuko Imana itanga ubuzima iracyahari. Ikindi gushihura umwana ni ikosa rikomeye kuko utazi tuzavamo. Ndabizi neza iyo ntanze ubuhamya hari abababara bicuza bakavuga bati mama Charlene niyo mugirira gutyo nibura bari kumvugira neza. Yego tujya tunyira mu bintu biryana tugatanga ubuhamya tuvuga batubabaje tutabavuze mu mazina bakababarira iyo bari ariko burya nzi neza ko haravuga ati yosha iyo mbimenya nkakomeza mu mashariye nibo yari kuvuga yuko namubaye hafi umwana wawe umutesha umutwe ukamubangamira ariko ejo bundi yaba ari gutanga ubuhamya ushobora kudatanga ubuhamya hahangaha tubutanga ariko ukazana buha bagenzi bawe. Nimba hari ikintu cyiza ni ukumva umwana ari kukubwira muri bagenzi ati mama yangiriye gutya mama yankoreraga mama yarankundaga mama yanyerekaga urukundo biriya ni byiza cyane ntako bisa ariko uzu umwana wicara ati mama yaranyanze mama yarandwanyije mama yarantukaguraga mama yankoreraga papa mama burani ku imivumo ibigenda kuri mama nta mwana ukwiye kuzira ko yavutse kuko papa na mama bajya guhura umwana ntiyarahari. Nta nubwo umwana agomba kugerwaho n'ingaruka za se na nyina. Yego. Ni nayo mpamvu amakimbirane yaho hagati bajye bayohisha abana. Nibagira ibyo bapfa kuri telefone abana ntibakabimenye, nibagira ibyo bapfa mu ruhande rwabo abana ntibakabimenye, kuko kugaburira abana amatiku n'ubugome n'ubugambanyi no kurebana y'ingwe, ubu bagaburiye ibiryo biboshye biboze binuka bizabagira nk'ingaruka mu iterambere ryabo bazagira. Muri make ababyeyi bajye bita ku bana babo kandi babakunde kuko njyewe namaze kubona yuko abana ni umugisha. Ni umugisha rwose biravuze ko ari umugisha ni umugisha kandi koko ni umugisha. Uwo mwana arimo kugira gutya njye nabonye ukuntu umwana aba yiga primaire ejo bundi ntumenye igihe agereye muri kaminuza yagira n'amahirwe ukabona agiye gukora mu mushinga ukomeye ejo bundi ugatangira rero kumureba icyoroshye kandi waramureze umureba nabi. Charlene niwe hari amafaranga yigeze anyaka ku ishuri sinzi ngo abana bipfubye bari bagiye gusura abantu abantu bagizweho n'ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi anyaka amafaranga ngo sinze umuryango arimo ku ishuri yanyatse amafaranga ari hejuru y'ibihumbi icumi ari kubimbwira arambwira ngo arashaka kuzajyayo ndamubwiye ko numva ari menshi se niyo witanze kuko nari ndi mu bihe bitoroshye arambwira ati mama ati reka nkubwire ati uzayambe ati yame nta kibazo ati ubundi urukwavu rukuze ngo rwonke abana ati hari igihe nzakubwira ufate urupapuro wandike ibintu byose na Minerval nzabikwishyura iyo mbwiye kubinyishyura rero ntabwo mbikorera kugira ngo azabinyishyure kimwe nuko yabinyishyura muri make ni nkaho yarambwiye ati ujye ubimpa nta kibazo ufite kuko ndagutegera ibiganza uri mama hari igihe uzantegera ibiganza ndi umwana wawe. Umwana iyo wamureze neza nk'umubyeyi ugakora ibyo agombaga gukora niyo ageze mu gihe cy'iterambere burya azirikana mama we akamushyira ku mutima ndetse wanajya imbere uyu mwana wumutura ikibazo ukajyayo nta pfunwe ugize ute ufite hanyuma ndashaka kubwira n'abana hari igihe abana bagufatanya n'ibibazo uri umubyeyi
papa gacha hano n'abana bagacha ha biye byo byatumuzamura n'amajipokiruka ku musozi ngiye ndagize amahirwe yo guhabwa abana beza batantesha umutwe batastresa muri makeya ari umwana ureba akatangira kukuzonga areshya cyo iyo huye n'ibibazo by'umugabo cyangwa gahura n'ibibazo by'umugore hanyuma bikagufatanya n'abana birakubabaza uko biri kose cyane nabwira abana muri aka kanya bajye bubaha ababyeyi babo kandi babahe bihafi nimba umubyeyi yarahuye n'amateka mabi atuma atabana n'umugore we cyangwa n'umugabo we buryo umwana ashobora guhagarara mu cyuho cy'umubyeyi umukobwa ashobora guhagarara mu cyuho cya papa we cya mama we yego umukobwa ashobora guhagarara mu cyuho cya mama we mu rugo ibyo mama dakorera papa umukobwa akabikora nibura wa mu papa yagira umubabaro ku mugore ariko yakebuka ko kaya dahabwa n'umugore umwana nibura agafata urukweto rwa papa akamuhanagurira akamenya papa ngo agiye koga akamushyuhiriza amazi hari ikintu kirema ku mutima w'iki umubyeyi noneho ubu leta yaranabikemuye bambwira ngo bavuze yuko guha umunani umwana atari romarike atari itegeko kera ngo byari itegeko nyine ariko ubungubu ngo umubyeyi ashobora kuraga umwana bitewe n'uko yamwitwayeho yamwitwayeho neza kandi buryo umubyeyi naho atakuraga isambu ngo akurage amayetaje ashobora kukuraga umugisha wa kibyeyi naho yaba ari umusinzi uko byagenda kose mwana wanjye uzahirwe mwana wanjye uzashaka kubone mwana wanjye uzakamisha amata y'uburyo bwose nkufata iryi buryo nibagombwa nzagufatira n'iryi bumoso mwana wanjye uzabyaruhe kiriya n'imigisha umubyeyi akwaturaho naho yaba nk'imbetezi nk'imbetezi akankurwagwa akaba buzizi iramigisha kugeraho abana rero bajye bitwara neza ku babyeyi babo ikindi umubyeyi atagiye kukureba ijisho ribi ugati wa mukobwa ure abahinjiye nk'inusu y'umuvumo mama wawe ukabona umwana azonze mama urya umwana nazonga umubyeyi wajya azategereze ko nawe abazabyara bazamuzonga kandi umugisha udakuya kubabyeyi ahandi hantu wawe ukura bajye baharanira kunezeza ababyeyi babo yego nko kuba wagira umwana w'umusore w'umuhungu naho yaba adahembwa ngo akuzanire ariko nibura icyo umutumye akagutumikira hari igihe umukebe uko ukavuga uti ni ukuri byose atakoze nifitiye umwana w'umuhungu afisi wanjye nifitiye hariya muri make abana bagira uruhare mu kunezeza ababyeyi babo yego kuko umwana uzafata neza umubyeyi we niwe azitegure ko abana azabyara ariko bizagenda yego reka rero ngushimire cyane wavuze ibintu bitandukanye byaje bigufasha kugira ngo kuri wowe ikomeze kubana n'igikomere wari ugifite ariko noneho kinakire ube uri umuntu noneho ushobora gusangiza abandi ibyo waciyemo bitari byiza kandi ntubisangiza abandi kugira ngo hari urate icyo uri cy'uyu munsi agushimira Imana umutima wo gushima Imana hanyuma reka rero tugane kuri uyu musozo w'ikiganiro tugiranye n'ubundi nzajya mpora ndigusaba iteka twebwe turavuga nk'abantu ariko Imana niyisohoza igatanga ihumure mu bantu igatanga umutima ukomeye niyo mpamvu tugira ngo dusoze n'ubundi dusenga Imana nimba ntacyo nabaniganyeho ijambo ariko nashakaga kubwira abantu ngo iby'abantu baburiye ahantu henshi hatandukanye Imana irabigira Imana igira amagambo ikagira n'ijambo bihumuriza uri Imana nimba yigwatiriza ku muntu ikavuga iti ngiye nigize papa wifu hanyuma igahagati ngiyewe ndi umugabo w'abapfakazi ubwo ibishatse kuvuga ngo n'abadafite shinge na rugero rwose yabibaruje